Gusa ku mwihariko wa jihad, nk'uko wari uvuze, wenda guhera tariki 18 z'ukwa gatatu muri 22 kugeza itariki 9 z'ukwa 11 uyu mwaka w'2025, yarezwe ibirego bigera ku 9. Theo na Emmy, murakoze kuri icyo kibazo muvuga cy'amashusho y'urukozasoni twabonye yagiye azerera muri rubanda hanze aha. Ni amashusho ya wa muhanzi Uworizagwira Florien, uzwi ku izina rya Yampano. Mu by'ukuri ubirebye, iyi case ni scandal, icyo bita scandal. Muri bagenzi bari aho ngaho ndabona hariho abifashe mu maso. Biteye isoni koko, biteye isoni, ni scandal. Hari n'igihe dutinya ubura n'uburyo wavuga ku bintu nka biriya. Nk'ubugenzacyaha tukiyabona, twabanje gukeka ko uriya musore ashobora kuba afite ikibazo, kuko utekereza ko ikibazo mvuga cyo kuba hari ibintu biri kumukoresha, kuko biragoye kwiyumvisha ukuntu umuntu yifata amafoto ari muri biriya, akifata amashusho nk'ariya n'iminota ingana kuriya. Impamvu tuvuga ko ari scandal, we aravuga ati twari twabyumvikanyeho. Nibyo, mushobora kuba mwari mwabyumvikanyeho, hari ibyo mwashakaga kuba mushaka kwiyibutsa, ariko sinzi n'ibyo ari byo. Ariko mu by'ukuri ni bya bindi abantu bakuru bavuga ngo si iby'i Rwanda. Gufata ibintu nka biriya ukabibika muri telefone yawe, ukabibika mu buryo buri mu buryo nakwita mu buryo burimo ubuteganye buke cyangwa negligence, ni ibintu tuvuga ko bidakwiriye. Ariko rero Theo, wenda mbanje gusubiza uko icyo wari ubajije kijyanye n'itegeko, burya RIB ikurikiza itegeko uko riri, ntabwo ikurikiza itegeko uko ryagombye kuba rimeze bishingiye n'ibyo abaturage bavuga, kuko itegeko uko ryagombye kuba rimeze, uko wabisobanura n'uko undi yabisobanura biratandukanye. RIB ikurikiza itegeko uko rimeze n'uko ryanditse. Mu Cyongereza bavuga ngo law as it is, not as ought to be. Uko ntekereza ryaba rimeze siko Theo watekereza uko ryaba rimeze, siko Emmy watekereza uko ryaba rimeze. Niyo mpamvu itegeko ryandikwa rigakurikizwa kuriya. Ririya tegeko rero, ingingo ya 34 y'itegeko riteganya gukumira ibyaha bikorewe ku mbuga nkoranyambaga cyangwa ikoranabuhanga, itegeko ryerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga, ingingo ya 34 ivuga ngo gushyira ahagaragara amashusho yerekeranye n'imikoreshereze y'ibitsina hakoreshejwe mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa. Ntabwo itegeko rivuga kwifata amashusho, ubwo rero ryakurikizwe uko riri. Kumva ko Yampano yahanwa, biracyakorwaho iperereza niba hari uruhare yaba yaragize kuba ayo mashusho yaba yaragiye hanze. Uruhare rwe igihe ruzagaragara ko hari uruhare yagize rwo kuba ayo mafoto ye, uruhare ruri direct kuba ayo mashusho ye yaba yaragiye hanze, we n'uwo bari hamwe bazakurikirana, nta cyatuma bakurikirana. Ariko kugeza ubu ngubu turi gukurikiza itegeko uko riri n'uko ryanditse, gushyira ahagaragara. Ntabwo itegeko rivuga kwifata amafoto, kuko tugiye kuvuga ngo kwifata amafoto, abayifata ntibegere hanze ni benshi, na hano bashobora kuba barimo, sibyo? Ariko ni amahire ko bitaragera hanze. Rero niba ubifite, eda ubisibe cyangwa se ubibike kure aho ntubike aho Yampano yabitse. So ngira ngo icyo ngicyo kirasobanutse. Ikijyanye rero ngo naho dosiye igeze, idosiye ya bariya bakurikiranywe, ubundi hamaze gufatwa batanu: Ishimwe Patrick uzwi nka Pazo, Kalisa John uzwi ngo nka K John, Cyprien uzaba akiriho ariwe uzwi nka Jihad, Kwizera Nestor uzwi nka Papi Nesta na Ishimwe François Xavier. Abo kugeza ubu ngubu nibo bamaze gufatwa, kandi iperereza riracyakomeje, ntabwo rirahagarara. Ubwo nihagira undi uboneka ko yagize uruhare mu gukwirakwiza ariya mafoto, nta kizatuma adakurikiranwa. Dosiye ya Jihadi na Nestor, nibo baherutse gufatwa, yoherejwe mu bushinjacyaha tariki ya 25 Ugushyingo. Yafashwe none nk'ejo ihita yoherezwa mu bushinjacyaha, kuko yari dosiye y'inyongera, izo bita subsequent, yiyongereye kuri ya yindi. Ubu ngubu ari mu nzira z'ubushinjacyaha. Ubushinjacyaha nabwo buri gutegura iyo dosiye mu buryo bwayo, ikazashyikirizwa urukiko mu gihe cyagenwe n'itegeko. Sinzi niba nsubije, ariko yes. Kuri Jihad waravuze ko ari inyongera, yarasanga mu zindi dosiye ziri muri RIB. Ni zingahe waziduha amakuru maze? Okay, wenda icyo ndakikubwira, ariko icyo nari mvuze, impamvu Jihadi na Nestor bafashwe umunsi ukurikira dosiye ikoherezwa mu bushinjacyaha, ni uko ari dosiye y'inyongera kuri ba K John na ba Ishimwe Patrick, kuko ni dosiye imwe. Iyo rero hafashwe undi muntu, ntabwo wongera ngo ukore indi dosiye, uhita uyongera kuri ya yindi bikajyana. Ariko noneho kuko wari ubajije kuri icyo, ngira ngo nagiye nabisoma muri commentaire, aho abantu bavugaga ngo se Jihadi ngo ko ari umuntu ufite izina riremereye, ngo buriya ko ntiyari akwiriye gukurikiranwa adafunze. Ndababwira, nubwo afite izina riremereye nk'iki, ntabwo riremereye kurusha amategeko. Ibyo rero, itegeko rikurikizwa uko riri. Igihe nyine iperereza ryagutunze inkoni, ni wowe ukurikirana. Gusa ku mwihariko wa Jihadi, nk'uko wari uvuze, wenda guhera tariki 18 z'ukwa gatatu muri 22 kugeza itariki 9 z'ukwa 11 uyu mwaka w'2025, yarezwe ibirego bigera ku 9, ibirego bigera ku 9. Ariko mu busesenguzi bw'ubugenzacyaha, bitandatu nibyo byari inshinjacyaha, bitatu ni imbonezamubano. Imbonezamubano ubwo hasanze ari ugusebanya cyangwa defamation. Ibyo ngibyo twagiriye inama bareze ko baca mu zindi nzira zitari za RIB. Tariki ya 18 z'ukwa gatatu yarezwe gutangaza amakuru y'ibihuha, dosiye yoherejwe mu bushinjacyaha. 6 z'ukwa gatanu 2024, gukangisha gusebanya hifashishijwe amafoto y'urukozasoni cyangwa y'ubwambure, iyo dosiye nayo yoherejwe mu bushinjacyaha. Tariki ya 13 z'ukwa mbere 2025 yarezwe gutangaza amakuru y'ibihuha no gukangisha gusebanya hifashishijwe amashusho y'urukozasoni, yoherejwe mu bushinjacyaha. Tariki ya 27 z'ukwa 10 uyu mwaka yarezwe gutangaza amakuru y'ibihuha, dosiye iracyakorwaho iperereza. Tariki ya 13 z'ukwa 11 yarezwe gutangaza amakuru y'ibihuha, dosiye nayo iracyakorwaho iperereza. Na tariki ya 9 z'ukwa 11 uyu mwaka yarezwe gukangisha gusebanya hakoreshejwe amashusho y'urukozasoni ndetse no gutangaza amashusho no gushyira hanze amashusho y'imikoreshereze y'ibitsina, dosiye nayo iracyakorwaho iperereza. Ibyo ni ibirego byose iyo ubona bifite aho bihuriye, niba atari ugutangaza amakuru y'ibihuha, ni ugukangisha gusebanya. Ngira ngo murabizi, hari n'igihe hari n'undi bari bafatanyije icyo gihe, mugenzi we, gutangaza gukangisha gusebanya, aho usanga umuntu runaka yagiranye ikibazo na kanaka, yashaka kwihimura kuri uwo muntu akabwira wa muntu ngo ufite ngo izina riremereye muri showbiz, ngo akire amashusho, ndaguha amafaranga uyashyire hanze. Ubwo ni ukuvuga ngo ni couple imwe y'abantu bagiranye ibibazo, umwe rero arashaka kwihimura ku wundi, agatuma Jihad ngo ajye kumukangisha. Ngo urumva ibyo bintu. Icyo gihe rero twaranaganira ibi byose, maze kubibona ndamubwira nti wowe kabyara nyine koko ufite izina riremereye, ndabyumva, ariko ntabwo riremereye kurusha amategeko, genza make. Twaganiriye muri ofisi yanjye igihe kirekire ubwanjye, turaganira nk'amasaha nk'atatu. Ndamubwira nti ngwino muri showbiz rwose ukorere amafaranga, ubifitiyemo n'impano, ariko irinde ibi ngibi. Mwandikira ibintu agomba kwirinda, ariko ngira ngo yabisize aho ngaho. Kandi buriya ni n'umuntu duhurira mu mahugurwa kenshi y'abanyamakuru, ni ukuvuga ngo ibyo akora bikora abizi, si byo Kasiye? Ibyo byose arabikurikiranwa cyangwa arakurikiranwaho iyi ngiyi yafatiwe ejo bundi? Ntabwo wakurikiye. Hari dosiye zoherejwe mu bushinjacyaha, hari n'izigikorwaho iperereza. Ubwo wowe ngira ngo birasobanutse. Hanyuma ntabwo nasobanuye kubera ko ibintu byaravuzwe cyane, hakorwa space, bamuha space kuri icyo abantu 2000, ukumva barabivuga nk'abantu bose bayabonye, ukibaza uti se fata abantu batanu, hari n'abavuga bagateramo urwenya bati niba rero niba yiyemeje gufunga bashyire muri stade niho abantu bakwirwa. Ikintu nshaka kwenda ntabwo nk'umuco, kubera ko hari abantu bibaza ngo ese abakwirakwije. Urabyumva Theo, n'ikiganiro cyawe naracyumvise uvuga ngo mbese ngo hari n'abagenzacyaha babibonye. Wenda to make it clear, twe niba twarayabonye, twabonye ku mpamvu z'iperereza, twabonye ku mpamvu z'iperereza. Burya nicyo navuze, ntabwo dukora kuri assumption. Assumption ubwo ni kugenekereza. Navuze ni uwo ubugenzacyaha bwatunze inkoni, uwo mbega iperereza ryagezeho, uwo niwe ufatwa muri icyo gihe. Kugeza ubu ngubu rero bariya nibo bafite impamvu zifatika zituma bakekwaho kuba barakwirakwije amafoto y'urukozasoni. Ariko waje n'umuhungu n'abayacuruza, kuko tubona ukabona abantu baravuga ngo niba ukeneye amashusho. Wumvise ko harimo umusore witwa Xavier, nawe rwose we yari afite, akajya yandikira abantu akababwira ati ngutemo se, kwa kundi muri za mvugo zanyu ngo ngutemo se, ngo ngewe ngo nta nubwo ahenda, ngo ohereza 10, ohereza 8000, ngo noneho ngo nabonye ngo iyi full, mbere ngo bari babonye agace, ngo yabonye ngo iri full, ngo mpereza ibihumbi bingahe, ngo inkuru amafoto nyaguhe. Uwo yahise afatwa. Urumva hariho babibonyemo akaryo ko gucuruza, abo nabo rwose barakurikirana. Ubwo rero niba hari undi uzafatirwa muri ibyo bikorwa, ari ugucuruza, ari ukuyakwirakwiza, nta kizatuma adakurikirana. Harakekwa nk'uko mubivuga ngo benshi ngo barasakaje. I hope mu bari hano ntawe ubugenzacyaha buzageraho rwose bavuga ngo nawe barasakaje. Ntabwo uzavuga ngo ngewe ngo nari mu buryo bwo gutara inkuru, uzavuga oya oya, ntabwo uzaba ari urwitwazo. Ubwo tuzasoma itegeko uko riri. Ndakeka muri bakuru abari hano ntabwo ibyo mwabikora, kandi nizera neza ko mutabikora, kuko tuganiriye kenshi, muzi uburemere bwabyo, muzi n'ingaruka zavamo.